ashimwe. Mbese mwaramutse abandi muraho, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Ubuntu, amahoro, imbabazi, imbaraga biva mu kwiringira Imana no gukorana nayo bibane namwe muri kino gitondo. Dukomeje bya byigisho byacu twafashe bifite kuvuga ngo kwihana ibyaha no kwibabarirwa. Ibyo dukomeje kwiga uyu munsi nk'uko mubibona ikijyanye n'icyigisho cyitwa ngo umushinga wizwe nabi. Umushinga wizwe nabi. Reka twakire abavandimwe tugatirana nabo kuri gurupe Inkuru Nziza. Abavandimwe bo kuri gurupe Inkuru Nziza namwe tubahaye ikaze muri ibi byigisho. Murafatira aho tugereye cyakora, wenda ibindi byatambutse bikeya nabyo bizabageraho mu gihe Imana izabyemera. Reka namwe tubahe ikaze muri ibi byigisho. Umushinga wizwe nabi. Ubwo mwibutse ko twatangiye icyigisho cyitwa ibibazo by'imenamutwe dukwiye kwibazaho. Ibibazo by'imenamutwe twarakirebye tureba uburyo ki twahereye kuri Lusuferi, mubyibuke Ezekiyeli 28, turaza Yesaya 14, turaza mu Itangiriro, tureba ibintu byagiye biba n'impamvu zabyo. Hari ibintu byinshi rero twasanze tutazamenya impamvu byabaye, niyo byabaye uko nguko, kuko kugeza uyu munsi byaratugoye kumenya ikintu cyazamuye ubwibone mu mutima wa Satani. Ntabwo twasobanukiwe rwose ikintu cyatumye Satani wari uwa gatatu mu bwami bw'Imana, wari uwa mbere mu bamarayika ntawamusumbaga. Ikintu cyatumye ari we wazamutswe mu mwuka w'ubwibone. Icyo kintu twarakirebye, twarangije ntacyo tubonye. Ndetse mwibuke amagambo twasomye atubwira ngo ikintu kiramutse kibonetse, haramutse habonetse impamvu yatumye Satani acumura, ntabwo cyaba gikiri icyaha kuko yaba afite impamvu. Twabonye rero ko icyaha nta mpamvu kigira, cyo mu mutima w'umuntu, nta rwitwazo rwacyo, kuko twararubuze rwose. Mbibutse ko twaje kwakira icyigisho cyatubwiraga ngo ikiremwa muntu mu bubata cyangwa ibyaremwe byose mu moko yose mu maboko y'umubiri. Ibyaremwe mu maboko y'umubiri twarakirebye, nacyo tureba uburyo ki izi ngorane aho Satani yatujyanye, uko icyaha cyaje mu isi byarangiye abatuye isi bose, aboroheje, abakomeye, bose mu maboko y'umwana. Reka we gutinda kuko amasaha ntabwo ari kutwemerera. Uyu munsi tugiye kureba n'amagambo atubwira ngo umushinga wizwe nabi. Umushinga wizwe nabi wa nshuti we, umushinga wizwe nabi. Ibintu birakumvikana cyane ko abumva aya magambo, abumva ibyigisho, ni abantu bumva ururimi rwacu dukoresha. Icyo bavuze ngo umushinga, cyangwa mu ndimi z'amahanga poroje, umushinga wizwe nabi. Yesu yigeze bivuga ngo se hari umuntu wajya kubaka inzu ntabanze ngo arebe ko ibyo afite byaba bihagije, wenda kuryamara kubaka fondasiyo ubutumwa bwose bukaburangiriye aho ngaho, fondasiyo ikaguma aho ngaho ikajya inyagirwa. Hoya, ahubwo ngo uyu muntu areba yuko afite imyanya zihagije muri fondasiyo mu kuzamura kugeza inzu yuzuye, ngo atazahagarara hagati maze abagira umwanya wo guseka bakamuha urw'amenyo. Ikindi, umushinga ushobora kwigwa nabi ufite n'ubuhagije byose, ufite amafaranga yo kuba wawukora, ariko kuko umushinga wizwe nta nyungu uzagira, wizwe nabi, ushobora tuvuge n'urugero, ushobora kuba washora umushinga mu bidakenewe. Reka mbahe nk'urugero wenda rwihuta kugira ngo tubyumve neza. Utuye mu cyaro, ushoyemo umushinga wo gucuruza esanse, ibyo bita ama filling station, cyangwa ibyo bita ama filling station. Ushoye uwo mushinga wo gucuruza ibyo bita ibitoro mu Kirundi, uwushoreye mu cyaro ahantu hataba n'umuhanda. Ese uyu mushinga wawizwe nabi? Reka ko kuvuga byinshi, twinjiye mu ijambo ry'Imana turebe, kuko imishinga turayifite myinshi cyane. Imishinga myinshi turayifite munsi. Hari afite umushinga wo kwiga, imishinga w'ubucuruzi, imishinga y'ubwubatsi, ariko turebe umushinga wa nshuti we. Urebe uyu munsi umushinga wawe utaba wizwe nabi. Imishinga yose burya hari aho ikwiye gutangirira. Imishinga hari forumire ikwiye guheraho kugira ngo umushinga ube ukomeye, kugira ngo umushinga uzabashe kugira achievement, uzabashe kugira aho ugera.
hari ahantu imishinga ikwiye kubitangira imishinga yacu yose kugira ngo imishinga yacu ibashe kugira aho igera. Iyo tugiye mu gitabo cya Yobu ari naryo somo ry'urufunguzo ryacu uyu munsi turaheraho, Yobu 28 umurongo wa 28. Iri ni isomo abantu bafashe ari benshi. Yobu 28 umurongo wa 28. Iri somo abantu bafashe ari benshi. Nifuje ko uyu munsi byaba itangiro ry'icyigisho cyacu kugira ngo imishinga yacu yigwe neza. Umushinga udahereye ahangaha ntabwo uzaba umushinga muzima. Umushinga udahereye ahangaha ntushobora kugira aho ugera na hatoya. Reka dusome Yobu 28:28. Isomo muzi muri benshi, reka tuyisome kugira ngo ritubere urufunguzo rw'icyigisho cyacu. Yobu 28 umurongo wa 28. Maze ibwira umuntu iti dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha nko kujijuka. Maze ibwira umuntu iti dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha nko kujijuka. Biragoye cyane gufata isomo karibuza n'icyigisho cyacu turimo twiga uyu munsi, kuko iby'imishinga se no kubaha Uwiteka birahurira hehe? Reka mbubwire bashutiwe, imishinga yose idatangiriye muri iri somo, iyo mishinga ntabwo izigera itsinda na rimwe. Ndetse hari izagaragara ko yatsinze, igaragare ko yageze kuri byinshi, ariko nta nyungu izagira nyirayo by'iteka ryose. Umushinga utarimo kubaha Uwiteka, umushinga utarimo kureka ibyaha, uyu mushinga ntabwo uzagira aho ugera. Marayika wa mbere ngo agukaringa mu kirere hose hakwiye, afite ubutumwa bw'iteka ryose ngo nimwubahe Uwiteka mu muhimbaza. Ngaha hari ibintu bikwiye guhera bafitiwe. Ngaha ahantu ibintu bikwiye gutangira kubaha Uwiteka. Twabivuze neza mu cyiciro cyabanje, ntabwo wakubaha umuntu utazi. Hakwiye kubanza kumenya Imana uko iri, uko ikoze, uko iteye, ibyo yifuza, kugira ngo n'ukuyubaha. Kuyimenya nta handi hantu tuzayimenyera ni mu ijambo ryayo, kuko niho ivugana n'ubwoko bwayo. Mu mategeko yayo 10 nta rimwe rihindutse, niho yerekera ubwoko bwayo. Ariko ikirenze ibindi twabonye ko Yesu ari we shusho y'Imana itagaragara. Umenye nyina Yesu n'Imana wabimenye, dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha no kujijuka. Tubona yuko nta wareka ibyaha atakiriye Yesu. Tubona yuko nta wagira gukiranuka adafite Yesu muri we. Ibi ngibi ntabwo bibaho, twarayibonye neza. Birashoboka ko wakiranuka, ukareka kwiba, ukareka gusambana, ukareka gutukana, ibyo kurya ukabyirindamo, yewe ukamubwiriza, ugakora imirimo. Isi yose ubona ko uri umukiranutsi. Ijuru ikabikibona nk'umugambanyi. Ijuru ikikubara nk'umuntu ritazi, ndetse utegereje gucirwaho iteka igihe imperuka izabigeze. Nubwo wakoze byose, uko mu Baroma 10 twarabibonye, abantu bari bafite gukiranuka, ntabwo kwa gukiranirwa. Bivuze ngo bari bararetse ibyo kurya bipfuye, bari bararetse kuvuga amagambo apfuye, bari bararetse kwiba, bari bararetse gusambana, bari bararetse ibintu byose. Pawulo arangije ati ndabahamya yuko mufite gukiranuka aho kutava mu bwenge wanshuti we. Aya magambo antera ubwoba. Mufite gukiranuka kutava mu bwenge, dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Nubwo gukiranuka mu bufite ko nta bwenge buteye, nta kubaha Imana kurimo, kuko ibi ni ibintu mwihangiye mu Roma. Babivuze neza ngo ubwo mutari muzi gukiranuka kw'Imana, ubwo mutari muzi kubaha Imana itari cyo, mwihangiye ibyanyu maze iby'Imana murabisuzugura. Hepfo batuvana inzira ku murima, atubwira ngo Yesu niyo amategeko asorezamo, kandi ni uhesha uwizera wese gukiranuka nyako. Turimo tureba imishinga yizwe nabi. Mbabwiye ngo umushinga udahereye muri Yobu 28, uyu mushinga urapfuye, ntaho uzageza nyirawo. Aba ari inyangamugayo gute, aba yarize iby'imishinga gute, aba ukora neza gute, yarawize neza gute, ntaho ushobora kuba wamugeza bafite we. Ntaho. Rero uyu munsi turashingira icyigisho cyacu cyane, turagishingira ku gitekerezo turasanga mu gitabo cy'Abami, ndetse no mu gitabo cyo ku Ngoma, urwa kabiri rwo ku Ngoma n'urwa kabiri rw'Abami. Deuteronomy 28, igitabo cyo ku Ngoma 28 ku murongo wa mbere. Turagenda tugeze imbere, ndetse igitekerezo kuko gita n'ikiri muri kiri no mu rwa kabiri rw'Abami 16,
nabwo turabijyana tugiye kureba ku mwami bita Uziya wa nshuti we. Umwami bita Uziya wari umuhanga. Bibutse ko uyu umuntu yabaga ari umwami, usibye no kuba atategura umushinga n'igitabo ntabwo yabivuga igitabo ngo gisome. Habaga hari abantu bashinzwe kumusomera ibitabo bazi gusoma neza, no twebwe dusoma duhubagurika tuyakurikiza twatuzo. Habaga hari abantu bashinzwe kumutegurira speech agiye kuvuga ahantu. Habaga hari abantu bashinzwe gutegura igenamigambi bakaza bakarimwereka agasinya. Babaga ari abanyabwenge cyane, babaga ari abahanga. Ibi nibyo umwami Nebukadinezari yakoze igihe atoranyaga Abadanyeli bagiye ngo bashinga imirimo y'ubwami. Nimujye mwumva ngo imirimo y'ubwami ntabwo yari imirimo yo gukubura, ntabwo yari imirimo yo kumesera umwami, yari imirimo yo kumufasha bimwe na bimwe. N'uyu munsi ko abaperezida benshi bameze, abaperezida benshi bategurirwa byose kandi bitegurwa mu buryo nyabwo bwa gihanga. N'uyu mwami Uziya yabaye umwami asimbura Yotamu wayoboye igihe gitoya bitewe n'uko atumviye Uwiteka. Nuko Yotamu yari asimbuye Ahazi, umwami wari umaze imyaka 52 ayobora ingoma y'Abayuda, ariko akayivaho ari umubembe, akayivaho yarakoze ibyangwa n'Uwiteka. Umuhungu we nawe umusimbuye nawe akora ibyo ngibyo. Reka twinjiye muri Bibiliya turebe iby'abantu ko byabagendekeye. Turebe iki imishinga yabo bayize nabi, cyane cyane ko uyu munsi ari abantu turi kwerekera, niho turimo twerekera pe, niho turimo twerekera, turimo dushakira amata ku kimasa. Ijambo ry'Imana aho ngo rimeze nk'abashaka imbuto z'umuzabibu mu mpeshyi, imbuto z'umutini mu mpeshyi. Yewe ni ikibazo gikomeye cyane. Mu gihe cy'imishinga yacu biteguwe uno munsi, abantu dufite imishinga pe, dufite imishinga itari buze kugira ikimara naho igera. Iby'umwami Ahaziya mete some nihuta kugira ngo tujyane. Reka mpere mu rwa kabiri rw'abami 16 kugira ngo nze kuza hano imbere byoroshye. Urwa kabiri rw'abami 16 niho tugiye guhera. Iby'umwami Ahaziya namutumye ngira agahinda, numva rwose ngize ubwoba. Reka duhere ku murongo wa mbere. Mu mwaka wa 17 wo ku ngoma ya Peka mwene Remayi, Ahazi mwene Yotamu umwami w'Abayuda yarimye, ajya ku ngoma amaze imyaka 20 yavutse. Amara imyaka 26 Yerusalemu wari ku ngoma, ariko ntiyakora ishimwe imbere y'Uwiteka Imana ye nka sekuruza Dawidi, ahubwo agendana ingeso z'abami b'Abisirayeli, ndetse acisha umuhungu we mu muriro akurikije ibizira byakorwaga n'abanyamahanga Uwiteka yirukanye imbere y'Abisirayeli. Ahangaha turimo dusoma mwashuti imwe. Uyu mwami waduhaye incamake ye Uziya. Uyu mwami yarimye yima asimbuye Yotamu, kandi babwiye Yotamu arasimbuye Ahaziya. Arangije ngo ntiyakora ibishimwa n'Uwiteka nk'uko se Dawidi yabikoze, sekuru Dawidi. Wibuke ko ahangaha Dawidi apfuye hanyuzemo abami benshi cyane, hanyuzemo Salomo, hanyuzemo ba Yeroboamu, hanyuzemo ba Manase, yego hanyuzemo ba Ahaziya, hanyuzemo abami benshi batandukanye. Nta n'umwe utangwa mu rugero ngo ntiyakoze ishimwa n'Uwiteka nkawe, ahubwo bavuze Dawidi. Wibuke ko Dawidi ngo mbonye umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka, umuntu ufite gukiranuka, kutava mu bindi bintu byose yihangiye. Uyu ni icyitegererezo abami bose bari gukurikiza. Si uko yakoze ibintu byiza mu mwibuke Dawidi, si uko nta mafuti yagize, ariko ijuru yacyamutanga nk'umuhamya. Ureba ibyo Dawidi yakoze n'ibyo Salomo yakoze, Salomo yakabaye inyangamugayo kurenza Dawidi. Uko Dawidi yagize ibikorwa bikeya bibi, ariko bidakwiye umwami w'umushurashuzi, w'umwicanyi ugambana. Salomo se yakoze iki uretse ubwirasi busa no kwigira mu bagore? Bibe ko ntawe yaciye inyuma, ariko ijuru riracyatangaho Dawidi ko urugero. Kubera iki? Nuba Salomo wakiranutse kurenza Dawidi, kuki ijuru kimutangaho urugero? Nuko ngo uyu mwami Uziya ikintu kwanye cyambere yakoze ngo ntiyubashye Uwiteka.
mu yandi magambo yabuze ubwenge mu byo yakoze byose. Kuko ngo dore kubaha Uwiteka ni mu bwenge. Noneho ngo uyu mwami Uziya ngo ntiyigeze yubaha Uwiteka mu buzima bwe bwose kuva atangiye kugeza ahenutse. Not kuva ahenutse, tuzabona ikindi cyiciro kivuga ko hari ibyaje gukora nyuma. Ku murongo wa 5 mu murongo wa 4 yajyaga atamba ibitambo akosereza imibavu mu ngoro no mu mpinga z'imisozi no mu bukeye. Resini umwami wa Siriya, Peka mwene Remayi umwami w'Abisirayeli barazamuka batera Yerusalemu barahagota Ahazi, ariko bagota Ahazi ariko ntibashobora kumumenesha. Icyo gihe Resini umwami wa Siriya agarura Isirayeli Elati yubaka nayo n'Abayuda, maze Abasiriya baza Elati baturayo na bugingo n'ubu. Ndikugenda imbere ntawe ndashaka kugira aho ushaka kutugera. Kamere ku murongo wa 10 bukeye Ahazi ajya i Damasiko. Yego marandi bari navuze umwami Uziya, ariko ndikureba tukuri umwami Ahazi. Ndikuri umwami Ahazi. Ku murongo wa 10 ahantu muhitorere cyane. Bukeye Ahazi ajya i Damasiko guhura na Tigira Peteresi umwami wa Shure. Umwami Ahazi agezeyo abona igicaniro cyaho, yohereza Uriya umutambyi ishusho yacyo n'urugero rwacyo uko cyakozwe cyose. Ahantu humve neza, umwami Ahazi kuba utumvira Uwiteka, ibitero byamugeragaho buri munsi, bikamugeraho buri munsi, bikanamutsinda wa nshuti we. Twabonye ko impamvu nta yindi yabuze ubwenge. Kubaha Uwiteka ni ubwenge. Uyu mwami ngo ntibashye Uwiteka, ibitero bikamuzaho buri munsi, agatoza ingabo, agaterena imyitozo, intwara akagura, ibintu byose bishoboka akagura, ariko karangira atsinzwe. Birangije aribaza, kuki mpora ntsindwa urugamba? Kuki mpora nterwa sitsinde? Kuki amahanga nkikije atsinda ngewe nsintsinde? Kuki ibi bintu bihora biba mu bwami bwanjye? Uyu munsi abantu benshi babuze umutuzo, babuze amahoro, babuze umutekano. Arareka inyama, areka inzoga, areka kwica isabato, areka kukwiba, agarura icya 10, yewe areka amagambo apfuye, umutekano ukomeza ubure. Umutekano ukomeza ubure. Ahazi nawe yari yakoze ibintu byose ashoboye, umushinga utegura neza, ibintu byose arabikora byamurebaga byo ku rugamba, ariko akomeza gutsindwa. Mwumvi barayakoze rero. Arangije ngo ajya i Damasiko mu banyamahanga kubasura. Arangije ngo abone ikigirwamana bakoze. Aravuga ati kusa koze ikigirwamana nicyo gituma batsinda, nicyo gituma bagira amahoro. Reka ndabona Imana yacu ya Isirayeli nta gituma ariye, reka mfate ifoto ya kino kigirwamana nyohereza umutambyi agikorere mu rusengero, aba ari tuzadusenga wenda kizadufasha. Dukomeze hepfo ku murongo wa 12. Bukeye umwami ava i Damasiko abona igicaniro, arakeza agitambiraho, nta kindi yohereje umutambyi. Uko niko Uriya umutambyi yacyubatse, kugira ngo umwami w'Ahazi nava i Damasiko azasange cyuzuye. Bukeye umwami ava i Damasiko abona igicaniro, arakeza agitambiraho, hejuru yacyo agitambiraho ibitambo byoswa, atura ituro ry'ifu ry'impeke, asukaho n'amavuta ye y'ibyo kunywa, aminjagiraho amaraso y'ibitambo, yishimwe yuko bari amahoro wa nshuti we. Bya bintu byose bye byaragenewe Imana, umutima uvanye ku Mana. Ntaramenya ko ikibazo uyu munsi ari we kiriho, ariko na ko Imana ya Isirayeli yamaze kunanirwa. Noneho bya bitambo byose abihinduriye ku gishushanyo cyabyo, igishushanyo cyavuye i Damasiko. Ibi tuzabyiga neza turimo twiga igishushanyo cy'inyamaswa, uko gikorwa, uko kiremwa. Umwami arareba abona ibintu aho bigeze n'ibimuhiriye. Akajya kureba ziriya mana z'abanyamahanga zagiye zibafasha gutsinda, zabafashije bakaba barubatse amataje, zabafashije bakaba bafite umutekano mu bihugu byabo.
reka njye kureba. Ageze yasanga ya mana y'i Damasiko, ayohereza umutambyi ati nkorera igishushanyo cyayo aho ngaho iwawe, ukinkoreye mu rusengero. Ndabona imana twaturaga amaturo, ndabona imana twasengaga itaratwumvishe na gatoya. Umwami arangije, umutambyi mukuru nawe atubwenge abikora nk'uko umwami yabitegetse. Umwami araje, bya bintu byose byakorwaga mu rusengero bihabwa imana yo mu ijuru, atangira kubitura ibishushanyo bisengwa byo mu banyamahanga. Si ibyo gusa, umwami yarakataje. Ku murongo wa 16 niho tugeze, turi mu gitabo cy'abami cya kabiri cy'abami igice cya 16, turi ku mwami Ahaziya. Nuko umwami Ahazi ategeka Uriya umutambyi ati ku gicaniro kinini abe ariho ujya utambira ibitambo byoswa byo mu gitondo, utura n'ituro ry'ifu ry'impeke nimugoroba, kandi n'igitambo cy'umwami cyoswa n'ituro ry'ifu n'impeke, hamwe n'ibitambo byoswa na rubanda rwose rwo mu gihugu, ituro ryabyo ry'ifu n'iry'impeke n'amaturo yabyo yo kunywa aminjagirwe n'amaraso y'igitambo cyoswa n'ikindi gitambo. Ariko icyotero cy'umuringa kizabaho ku bwanjye, njye nishyikirizaho imana inama. Mwumva ibara noneho, mwumva ibara bafitiwe. Icyo gitambo wakoze rero wowe umutambyi mukuru, icyo yakwenda kuri ibishushanyo, yaba amasengesho abantu baje gusenga, yaba ibitambo bazanye, bijye bihabwa ibitambo cyangwa i Damasiko. Cyakora iki cyo guca iki gicaniro cyo iki ngiki cy'umubavu w'umuringa, ubwo ni mu buturo bwera abantu batabwize neza murasigara, iki cyo ukireke, ninjye uzadukizaho nje kugisha inama imana. Wafite imana yamugiriye inama buriya koko, inama iramugiriye inama. Hano hari ikigirwamana giturwa amaturo, gitambirwa ibitambo, gishimirwa ko abantu bari amahoro. Ariko igihe urugamba rukomeye, igihe urugamba rushyushye, iki gitambo kiriho igicaniro cy'umuringa cyo ukihorere, nzagenda kukigishirizaho Uwiteka inama. Ngaha ahantu umunsi ukuntu bimeze, uyu munsi abantu twanze kwegera imana ngo dukizwe, twanze kwegera Yesu ngo dukizwe. Dufite imana ebyiri mu nzu. Dufite imana dushimira yuko ibintu byagenze neza, dufite n'iyo dutakira ku bintu byabaye ibibazo. Ubukene bwinjiye mu nzu, Yesu arahabwa intebe. Intambara, uburwayi, Yesu arahabwa intebe. Ijuru riratangira gutakwa. Ariko igihe ari mu gihe cy'amahoro, igihe nta rugamba ruhari, umwanya ahabwa ungana iki? Umwanya ahabwa ungana iki mu rugo rwacu igihe ibintu bigenda neza? Igihe kwishura abana batsinze, igihe twakoze amaniveriseri, igihe bizinesi zacu zungutse, Yesu ahabwa uwuhe mwanya? Ngiki kintu ahabwa yakoze. Ibitambo bizajya biza by'amashimwe yo kubana n'amahoro, iby'ubu bwoko bijye bitanwa kuri iyo gitambo. Ariko iyo kintu gisigaye cy'Uwiteka nzayamugishirizaho inama. Ngo uyu mushinga wahaza ukuntu wari umeze. Hano ntabwo waza kubyumva neza, ahubwo ndaza kwimukanya imbere. Reka negere hepfo uko ni kwirukanka ku gicaniro. Ndagira ku murongo wa 16. Uko ni kuriya umutambyi yagenje, uko umwami Ahazi yategetse kose. Maze umwami Ahazi atemaho ibisate by'ibitereko, avanaho igikarabiro, kandi akuraho igikarabiro kidendeje cyari giteretse ku gishushanyo cy'inka byakozwe mu miringa, agitereka ku mabuye ashashe. Kandi ibaraza ry'isabato risakawe ryari ryubatswe ku nzu y'Uwiteka n'irembo ryo ku gikari cy'umwami ubwe, arabihindura kubw'umwami wa Ashuri. Habagaho n'ibaraza ry'isabato. Ibintu byumve neza, niba ufite amatwi yumve neza. Uko Yesu yagiye avuga ngo ufite amatwi yumva niyumve, bisobanuye ko n'abayafite ko adashobora kumva. Niba ufite amatwi yumva neza ubyumve neza. Habagaho ngo n'ibaraza ry'isabato. Isabato igiye kuzisobanura ibintu mu minsi mikeya. Iyi sabato igiye kuzisobanura ibintu mu minsi mikeya.
igiye gusobanura ibintu byinshi bikeya ngo umwami na cyo kivanaho kubw'umwami wa Shuri. Mubuke yuko yahazi ni umwe yagusaba inkunga ku bami bo hanze, ibintu yabona bikomeye akiyambaza umwami wo muri Egiputa, yabona byakomeye akiyambaza umwami wa Shuri, umwami wa Siriya. Ni umwami wa Shuri amubwira ati n'iby'isabato bikureho. Muzi abadivantisiti uyu munsi bicaye mu rusengero, abavandimwe bamaze kuva mu by'isabato burundu, bakaba bakiboneka mu rusengero, bakaba bakibonekamo ku isabato, bakaba barabivuyemo, bakaba birimo batabirimo. Okay, tuzabyiga imbere turimo tureba imishinga yizwe nabi. Reka kugira ngo tubifatanye neza turebe n'ukuntu wenda mu gitabo cyo ku ngoma 28 bayivuze, uwa kabiri rwo ku ngoma 28 ukuntu baba barabivuze ku by'umwami Ahazi, kuko ko barabirambuye cyane nawe naho muza kwiga igitekerezo ukuntu akijya ku ngoma yatewe ibitero byinshi cyane kuko gutumvira Uwiteka. Arangije mereye ku murongo wa 16 28 wa kabiri wo ku ngoma 26. Maze iyo minsi umwami Ahazi atabaza abami ba Shuri ngo bamuvune, kuko Abayedomu bongeye gutera Abayuda bakanesha bakajya ari imbohe. Kandi manutse hepfo 22, umwami Ahazi mu gihe cyo gushoberwa akabya gucumura ku Uwiteka. Igihe ibibazo byari byamujeho akabya gucumura ku Uwiteka. Yabigenje gute? 23:6, kuko yatambiye imana z'i Damasiko zamunesheje, akavuga ati imana z'abami ba Siriya zabafashije, nicyo kizantera kuzitambira ngo zimfashe nanjye. Sinzi imana yanjye ishobora kuba itakiriho, sinzi imana yanjye ishobora kuba yarapfuye. Reka niyambarishe za mana z'aba Damasiko. Mwabonye ko yagiye bwa mbere twabisomye, yagiye azana igishushanyo mbonera cy'ibyo bakoze, abikira mu rusengero rw'Uwiteka. Noneho igihe bamuteraga ati ntago muri kubona za mana niba zigihari, imana yanjye yamfashaga ntagihari, reka ntangire nkorereza imana z'i Damasiko ahari zangira umumaro. Si ibyo gusa yakoze 24, kuko yatambiye imana z'i Damasiko zamunesha, akavuga ati imana y'abami ba Siriya zabafashije, nicyo kizatuma zitambira ngo zimfashe, ariko zamurimburanye n'Abisirayeli bose. Nuko Ahazi ateranya ibintu byo mu nzu y'Imana, arabitemagura, akinga inzugi z'inzu y'Uwiteka, yiremera ibicanira ahantu hose h'i Yerusalemu no ku midugudu yose y'i Buyuda, yubakamo ingoro zo koserezaho imibavu n'izindi mana, arakaza Uwiteka imana y'Abisirayeli. Ndetse aho gusoma ibya Ahaziya, ngiye gusoma ibyanjye n'ibyawe. Uyu munsi turimo turareba kuriya muntu yakoze ibintu bikamuhira. Reba afite imodoka, reba afite ishopu yarubatse. Wanshuti uri mu nyumva kano kanya, hari ibintu bitari ibyacu. Muri ishyanga ryatoranyijwe, ishyanga ryera, abantu Imana yironkeye ngo bamaze ishimwe ry'abahamagaye. Abisirayeli bafite isezerano rikomeye cyane ngo ibyo kurya n'amazi ntago bizabura. Ngikintu twakikije Imana, kuko niryo sezerano twahawe. Niryo Yesu yavuze ngo mwe mukwiye gusaba iby'uwo munsi, ibyo kurya no kunywa. Niba mufite ibahagije mujye mushima Imana kubw'ibyo ngibyo byonyine gusa. Simbuza abantu gukora, ariko noneho kugeraho twifuza ngo tugere ku ntsinzi abanyamahanga bagezeho, tutazi aho banyuze ngo bazigereho, bigatuma twibagirwa Uwiteka. Ibicaniro by'amasengesho bigasenyuka mu miryango nta bikibamo, ubuhemu bukagwira, nitugitinya guhemukira bagenzi bacu. Iyi mishinga yizwe nabi, kuko ikintu cyatumye imishinga yigwa nabi yabanje kubaha Uwiteka. Abantu bavuye mu kubaha Uwiteka, n'ababikora basigaye babikora inyuma, ariko imitima rusibana. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kumutinya.
mu gitabo cy'amigisho ku cyisho tumaze cy'umwe twiga mwibuka amagambo yaravuga ngo ku by'umufilozofe ku by'umunyamerika yavuze umuperezida wa Amerika yavuze ngo nta kindi kintu mushobora kugira ubwoba buretse ubwoba. Hepfo aravuga ngo nta kindi kintu abantu bagatinya muri ino minsi buretse kutubaha Imana. Niba ari ikintu cyakwiye kuba ariko uyu munsi cyakwiye kuba bafite ubwoba, cyakwiye kuba bose barimo bashakashaka ubwo iki twakubaha Imana. Igihe tutayubashye ubwoba buzadutaha mu mitima yacu. Ni isezerano mu ijambo ry'Imana twasezeraniwe, ni tutayubaha ibyo dutinya bizatugeraho pe, ibyo dutinya bizatugeraho. Dore kubaha Uwiteka mu bwenge, ubwo ni ubutumwa bwa marayika wa mbere. Nimwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gukiranura gisohoye washuti we. Kubaha Imana biragusaba kuyimenya. Kumenya Imana biragukomera utari wamenya Yesu. Kumenya Yesu ntacyo biza kukumarira utari wamwakira. Kumenya no kumwakira birakwiye, ukamenya ibyo akunda kandi akabigukiramo mukabane mugakorana. Nkunda gutanga igitekerezo kiri muri Mariko 12. Umusore araza abwira Yesu ibintu byose, amubwira uko umunyabyaha yihana, amubwira uko umunyabyaha yunga n'Imana, amubwira ukuntu umuntu yakora kugira ngo ajye mu ijuru. Byose umusore yabitomoye neza arabivuga. Yesu arangije aramureba, areba ukuntu umusore bisubije neza, areba ukuntu nta na kimwe arenganyijemo, aramubwira ati ubwami bw'Imana ntabwo buri kure yawe. Ko uyu musore yari avuze ibintu byose neza, ko uyu musore yari yabwirije neza, ko uyu musore nta kinyoma yavuze mu magambo yavuze. Kuki Yesu atamubwiye ngo ubwami bw'Imana urabufite, akamubwira ngo ubwami bw'Imana ntiburi kure yawe. Uyu musore ibi byose yari abizi, yari azi ibyo kwihana ibyaha no kwibabarirwa, yari azi ukuntu umuntu yakira imbabazi z'Imana, yari azi ukuntu umuntu yakora neza ngo abeho, yari azi Imana icyo ari cyo, yari azi ubugingo icyo busobanuye, yari azi ibyabereka icyo bisobanuye. Ariko yabuze kimwe washuti we, yabuze kimwe mu bindi tuba barabivuze, kuko yabuze kuba yagurisha ibyo byose ngo agure Yesu. Kuba yari abizi adafite nyirabyo ntacyo byari kumumarira. Yesu amusubiza ngo ubwami bw'Imana ntiburi kure yawe. Abantu benshi uyu munsi ntabwo ubwami bw'Imana buri kure yacu, ariko nta nubwo dufite. Nubwo butari kure yacu nta nubwo dufite. Tuzi uburyo ki umuntu yakihana, tuzi iby'Imana ishaka, ariko ijambo ry'Imana ngo mwanze kuzaho ndi ngo mukizwe. Ndimo ndakomanga mwanje kunkingura ngo ninjire. Mbega inyangamugayo zigiye kurimbuka we! Mbega inyangamugayo zari mu gihe cy'abatambyi ba Isirayeli, mu gihe Yesu yageraga ku isi. Mbega inyangamugayo z'Abayuda zari zihari, mbega bigisha amategeko bari bahari b'inyangamugayo, baticaga isabato, batasambanaga, batibaga. Yesu arangije ati kwizera kwanyu kutaruta ukw'aba ngaba, ndababwiza ukuri ko ubwami bw'Imana tuzagera mu bukandagiza n'ikirenge cyanyu. Gukiranwa kwanyu ni kutaruta ukw'aba ngaba. Ukiranwa kwabo kwarashimwaga. Bari abantu biyiriza, bakagera mu isoko abantu bateranye bagasenga. Ntibasengaga ibigirwamana, basenga Imana bo mu ijuru, niyo basengaga. Bagafata umwanya bakajya gufasha abantu, bakabashyira ibyo kurya, bagasura abapfakazi. Ibintu barabikoraga. Hari harimo na Nikodemo washimwaga w'inyangamugayo, hari harimo na Pawulo. Aba bantu bashimwa. Gukiranwa kwanyu ni gutaruta ukw'Abayuda n'uko Abafarisayo. Ubwami bw'Imana buri kure yanyu, buri kure yanyu. Reka mbabwire mwashuti mwe, ntabwo Imana uyu munsi ikeneye, ntabwo ikeneye abantu b'amagambo bavuga tuvuga. Ikeneye guhinduka k'umutima. Ushobora kutabwiriza, ntutange icya cumi, ntugire umuntu usura muri gereza, ntugire ikintu cyiza cyose ukora, ariko ku munota wanyu mukakira Yesu by'ukuri, ukakira ubwami bw'Imana. Mbivugiye kuri Disimasi byabayeho, niwe mbivugiyeho. Ariko ibyo wakora byose, imyaka wabikoramo utarakiriye Yesu, uzabwirwa amagambo ngo ubwami bw'Imana buri kure yawe, ariko ntunabufite. Birakwiye ko uyu munsi abantu bagira Imana mu mitima yabo, noti kwigira mu ndimi zabo.
birakwiye ko abantu uyu munsi tugira imibereho yahindutse y'imbere noti y'inyuma. Mu kugana Yesu ngo byatera ingeso nziza kwitwararika, ariko mu mutima bisibana. Birakwiye gukenuka kwacu kuba ari ukwavuye ku Mana gutanzwe n'Imana, no tuwo kwihangiye. Niba tudasambana ku mubiri, kwe no gusambana ku mitima. Niba tutiba ku buryo bugaragara, kwe no kwibisha imitima. Kuko abantu batazabona ubwami bw'Imana n'abanduye imitima barimo washutiwe. Abantu batazabona ubwami bw'Imana, abanduye imitima nabo barimo. Uyu muntu wanduye umutima ageze mu itorero bamugira umukuru w'itorero. Uyu muntu wanduye umutima, kuko nta muntu ubona ku mutima rwose. Uyu muntu wanduye umutima yageze mu korali, bareba ukuntu ameze, avuga makeya, ahore yitwararitse, ati umuntu ari perezida wa korali, ndetse mu mushinga n'ibya mwuka turabona bimwuzuyemo. Uyu muntu wanduye umutima iyo agiye gutanga inyunganizi mu rusengero, kuko nta muntu yiba, nta muntu ariganya, ibintu byose we inyuma bikora neza. Bamugira umuyobozi, umujyanama, umuntu ukenerwa w'icyubahiro cyane, kuko nta kinyuma cye kigaragara. Wanduye umutima se umutima nyine wawe umenya gute? Ariko nabo ngo ntabwo azabona ubwami bw'Imana. Umutima utaranzwe n'amaraso ya Yesu nawe ntacyo uzapfana n'ijuru, ntacyo uzabona mu bwami bw'Imana. Inshuti muvandimwe, reba icyo umushinga wubatse, reba imbaraga igutera gukora ibyo ukora. N'ubu uri umubwiriza, kuki ubwiriza? None urukundo rw'Imana ruguhata? Reka mbabwire, Yesu yabyeruye abigishwa babivuga neza, abyeruye abivuga neza. Nta mbere kashyizemo ngo ubutumwa bwo kwihana ibyaha no kwibabarirwa bukwiye kwigishwa mu isi yose buhereye i Yerusalemu. Kucyanga igiti ndavuye abantu ngo iyo basi ubutumwa bwo kwihana ibyaha bwigishwaga i Yerusalemu gusa. None uyu munsi i Yerusalemu bwarahasimbutse, bwagiye guhera i Galilaya, bwagiye guhera i Samariya. Uyu munsi ababwiza benshi dufite ikibazo cy'abantu bagiye kurimbuka, ntidufite ikibazo cy'uko dushobora kuba twarimbuka. Duhangayikiye imitima y'abandi yacu tutegeye tuyihangayikira. Ntitwigeye duhangayikira ingeso zacu zitahindutse na gatoya. Nuko bimeze. Niba ugira ngo ndakubeshya, wowe ubwawe ibera umuhamya unyumva. Muririmbyi wowe unyumva, wiri guhimba indirimbo buri munsi, ibera umuhamya. Imufitiye abandi, kuri wowe byamaze gukemuka. Kuri wowe byamaze gukemuka. Pastor barayiki ibyinshi muri mutambutse bikiza imitima, byamaze gukemura kuri mwebwe, cyakora bizabakiza, bizakiza abandi pe. Nimuhumure ntabwo muvunikira ubusa, umurimo murimo mukora hari icyo urimo wungura. Bukwiye guhera Yerusalemu. Yerusalemu bivuze kuri wowe giti cyawe, wowe uhabwa ubutumwa, bikwiye kubanza bukagukoreramo, ukakira Yesu gukiranuka kw'iteka ryose. Yesu niwe gukiranuka gusoreramo, niwe uhesha umwizera wese gukizwa, niwe utuma amategeko asohozwa. Ibitari ibyo ngibyo umushinga wizwe nabi. Uyu mushinga udafite Yesu wizwe nabi. Amasaha ntari kumwe natwe. Tujye muri Yesaya. Tujye muri Yesaya 20, tujye muri Yesaya 8. Tujye muri Yesaya 8 kwegera ku musozo. Ni igihe nyine, ni igihe eho kandi nta n'ikindi twagikoraho, nuko Imana yakiduhaye kandi nicyo twakimazamo kikadukiza. Kuko ikintu cyose Imana yaremye, uruhare kizagira ngo gikize umuntu. Gahunda Imana yatanze, yaba iyo kurya, yaba iyo kunywa, yaba iyo kwambara, yaba iyo kugenda no gukora, izi uruhare iyo gahunda izagira mu mutima w'umuntu ngo umuntu yakire byose akwiriye ngo abakiranuka nk'uko so mu ijuru akiranuka. Ubwo rero ntiturire cyane ngo igihe cyaducitse, oya, nuko nyine kingana. 8 kaduhere ku murongo wa 18 wenda. Aha ni Yesaya, ni ibintu n'ubundi turacyari kuri Ahaziya, kuko Ahaziya yajya twatubone kuri Ahaziya yuko ibintu bimuyobeye, yagiye gushaka ibigirwamana byo mu mahanga.
noneho Yesaya umuhanuzi w'Uwiteka umva inama atanga. Inama hazi yagiriwe hazi yarapfuye, ntabwo hazi yakiriho, ahubwo inama ibi yanjye nawe. 18 Yesaya aravuga ngo dore njyewe n'abana Uwiteka yampaye turabo kubera Abisirayeli ikimenyetso n'igitangaza biva ku Uwiteka. Aba ni babana bafite amazina maremare twagiye tubona, harimo ngo bitaga Maherisha Hashibazi, umwe wavuga ngo bihutiye kunyaga bajyanwa n'iminyago. Maherisha Hashibazi, dore njyewe n'abana Uwiteka yampaye twabereho kubabera ikimenyetso. Makuru 19 kandi ndababwira ngo nimushake abashitsi mubashikishe, mushake n'abapfumu barimwigira bakongorera. Mbese abantu ntibari bakwiye gushaka Imana yabo bakaba ariyo babaza? Niko mwashuti mwe, iki si igihe cyo gushaka Imana yonyine akaba ariyo tubaza ibintu birimo biba hirya no hino, akaba ariyo tubaza iyi si igiye kurindagiza ikwaduka indwara buri munsi. Niko ntidukwiye gushaka Imana akaba ariyo tubaza koko ibintu biri kuba. Abantu bamanjire babuze inama, abasengaga bavuga amatorero bahamya yuko bakorana n'Imana, bahamya yuko babana n'Imana, bahamya yuko Imana ari igisubizo cya byose, bamaze kubivamo bose babungije imitima ahandi. Coronavirus yaciye ibintu, ariko murabahamya kugeza kano kanya muhamya yuko Imana yabuze igisubizo cya coronavirus. Murabahamya neza yuko mu ijuru nta gisubizo cya coronavirus gihari, kikaba gisigaye muri Amerika no mu rukingo, kikaba gisigaye kumanika ibipapuro bidafite akamaro bitewe umujinya mu mazu yanyu no mu nzu y'Imana. Nabonye insengero nyinshi cyane zikwiye kumanikwaho amategeko y'Imana, hamanitse n'ibipapuro byo kwirinda coronavirus. Ibi nabyo nyine byanteye isoni n'agahinda. Nabibonye mu nsengero nyinshi mwashuti mwe, namwe murebe muzanyu murabisangamo hafi insengero ya zose ibipapuro bimanitsemo. Insengero zo kuramizwamo Imana, zo guhesha Imana icyubahiro, hamanitsemo itangazo ngo noneho ya Mana yakoze byose yatujyaniranye. Bantu mwaje mu nsengero nimukoresha uburyo, noneho ntabwo mbizi ubwo ngubwo wenda icyo bisobanuye, nta n'ibyo nabajije, gusa byanteye isoni. Abantu ntibari bakwiye gushaka Imana akaba ariyo babaza kuko ibintu biri kuba. Ntibari bakwiye gushaka Imana akaba ariyo ibahishurira Yesu gukenuka bwashoboka. Ubwo se Zaburi 9 yasobanuye. Komeze twisomere 19 ho tukiri. Ntibari bakwiye gushaka Imana yabo bakaba ariyo babaza. Mbese iby'abazima byabazwa bapfuye? Wanshuti we, aho uri mugisha inama, aho uri gushakira ibisubizo, urabona ko ariho biri, ko nabo bayobewe, nabo babuze uko bagenza. 20 nimusanga amategeko y'Imana nibiyihamya, niba atavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira. Reka mbabwire, mukarabe intoki, mwambare masike kuko ariko leta iri kubisaba. Ariko mu gihe umuntu atangiye n'ububasha bw'ijambo ry'Imana, mu gihe umuntu atangiye kwikiraho gahunda z'uko zisabwa, mu gihe umuntu atandukanye n'Uwiteka agiye kwiyambaza izindi mbaraga, uyu muntu nta Yesu ashobora kubona muri we. Nta bufasha bw'ijuru ategereje uyu muntu. Nibasanga amategeko y'Imana ibiyahamya, niba atavuga ibihwanye n'iri jambo, nta museke uzabatambikira. Simpanura ndagena, coronavirus igiye kurangira, muzareba izakurikiraho bindi. Hirya y'Uwiteka, hirya yo guta Imana, nta bindi byiringiro umunyabyaha yahabonera. Nta bindi byiringiro umunyabyaha yahabonera. Bari bafite isezerano Abisirayeli ko batazatezwa indwara zabaye ku Banyegiputa mu gihe bubashye Uwiteka. None uyu munsi kubaha Uwiteka byararangiye, Abanyegiputa n'Abisirayeli nta tandukaniro, bose bararimbuka. Bakeneye bose igisubizo kimwe ngo
dukora iki ngiki, dushaka iki ngiki. Reka mbabwire, twataye Imana, tutakwizera Imana, twahuye n'igihombo gikomeye cyane. Kubura kwizera mu mibereho yacu ni twebwe byahombeje, ni twebwe byagiriyeho igihombo kinini cyane. Kubura kwizera twarahombye. Ujye wicara uzi ko kuba udafite kwizera Yesu wahombye, twarahombye. Kuko Yesu yarabwiye abigishwa ngo kwizera kwanyu byibuze ni kuba gutoya nk'akabuto ka sinapi. Mwajya mubwira umusozi ngo ugende ukagenda, none kubwira umusozi ngo ugende no kubwira indwara ngo nihagarare, ukumva icyo gikomeye ari iki? Ariko kwizera ntabwo uhari. None tunyarukire muri ibyo bihugu bikomeye, batubwire uko bigenza. Tunyarukire muri leta zataye Imana no kuyubaha, zitubwire uko bigenda. Nta kundi, twabuze ukwizera. Uyu munsi abana b'Imana bakaba ari igisubizo cya coronavirus. Abana b'Imana uyu munsi iyo baza kuba bahari, twakabaye kuba turi igisubizo cya coronavirus. Kuko iyo umubembe yadukaga mu gihugu, umubembe yadutse, ntago leta byinjiragamo, umuhanuzi yarabikoraga bikarangira. Umuhanuzi yarabikoraga bikarangira. Umuhanuzi yarabikoraga bikarangira. Ni bangahe Yesu yakijije sari kwisi? Ni bangahe Yesu yakijije? Ni bangahe intumwa ze zakijije? Kuko zakoranaga nawe. Ariko uyu munsi twanze kuzaho ari ngo dukizwe, twanze kuzaho ari ngo tugire ubu bubasha. Reka soza tujye muri Yesaya hagati imbere, kuri iyo gitwa turimo muri Yesaya 5:5. Isomo ryacu risoza igihe cy'uyu munsi. Yesaya 5:5, yemwe abafite inyota nimuze ku mazi, kandi n'udafite ifeza nawe naze. Nimuze mugure murye, nimuze mugure vino n'amata, mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi. Ni iki gituma mutanga ifeza mukagura ibitari ibyo kurya nyakuri? Gituma mutigihe cyane mushaka ibintu bitabagirira akamaro. Ni iki? Mugatanga ibitari ibyo kurya nyakuri. Ni iki gituma mukorera ibidahaza? Mugire umwete wo kuyumvira, mubone kurya ibyiza ubugingo bwanyu, byishimire kubyibuha. Mutega amatwi muza hondi, munyumva ubugingo bwanyu bubone kubaho. Nanjye nzasezerana namwe isezerano rihoraho, ari ryo mbabazi zidahwema Dawidi yasezeraniwe. Dore mutanzeho umugabo wo guhamiriza amahanga, akaba umwami w'amoko n'umugaba wayo. Dore uzahamagara ishyanga utazi, kandi n'iryari ritakuzi rizakwirukiraho, kuko Uwiteka Imana yawe, kuko Uwiteka wa Isirayeli, kuko azaba aguhaye icyubahiro. Mundi mwumva ubugingo bwanyu bubone kwishimira mu byibuho. Igihe muzaba mwanyubashye, muzahamagara ishyanga mutazirize, n'iritabazi rizabashakisha. Mujye gushaka abantu Uwiteka yashyizeho, bamwe bakorana n'Uwiteka babagira inama. Mujye gushaka abo bantu, mujye gushaka abo bantu. Uyu munsi nta muntu ufite icyizere, ndababwiza ukuri, nta muntu ufite icyizere ngo mwubahe Imana, kuko babonye ibibazo mugira murabisangiye, uburwayi mugira murabusangiye, ubukene murabusangiye, amaganya murayasangiye. Namwe ntacyo Uwiteka bamariye, babonye ntacyo wabashakashakiraho. Musangiye ibibi, musangiye ubugome, musangiye ibiki byose. Barabashaka ngo wabamaze. Dore nimushaka Uwiteka 6, nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa, nimumwambaza akiri bugufi. Umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa areka ibyo yibwira, agarukira Uwiteka, nawe aramugirira ibambe. Agarukira Imana ye, kuko izamubabarira rwose pe. Erega ibyo nibwira si byo mwibwira, kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye, niko Uwiteka avuga. Nk'uko ijuru risumba isi, niko n'inzira zanjye zisumba izanyu, n'ibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira. Ndashoje wa nshuti mwe, ndashoje ndarikira abantu cyo gitondo ngo mushaka Uwiteka mubaza ibyanyu, mugire gukiranuka, kutari uko mwihangiye ahubwo mwahawe na Yesu.
ukwawe na Yesu n'ahandi guturuka mu kumenyana na Yesu no kumuhishurirwa akabarwa muri twebwe tugakora ibyo tutihatiye ibitari byo kwitunatuna nimushaka Uwiteka ari mubaza ibyo ari byo bapfuye umuntu wese ufite gukiranuka yihangiye umuntu wese ufite ibya leta atari yemwe Uwiteka umurekesheje wese uwo nguwo arabwirwa ijambo rikomeye cyane ngo n'ibyo mwakiranutse n'ubushambagara hakwiye Yesu mu mitima yacu nibwo imishinga yacu izagenda neza hakwiye Yesu akaba umuyobozi wacu n'ibyo dukabya icyo bisobanura tarisenga Imana Uhoraho ugira neza urakarama izina rye ntihabwe icyubahiro uri Imana ishoboye byose uri Imana yaremye umuntu umushinga wizwe neza uko azabaho na nyuma y'icyaha turabigushimiye data twagiye kure yawe twagiye amatwi gushaka ibigirwamana twihangiye gukiranuka twakoze byinshi cyane bikubabaza duciye bugufi ngiye n'ubwoko bwawe utubabarire dore isahani igeze nta muntu ufite igisubizo kibiri kuba uretse wowe wenyine gusa cyakomeza kutuza kuba kuri wowe tukakumvira kuko watanze isezerano ngo ntacyo wakoda yishuriye abana bawe ibyo ntawe twabikoze ngo tukumvire udishurire niyo mpamvu turi mu gihe cy'umwijima nk'itandi mahanga arimo tugusabye imbabazi data ndiringize ngo ubabarire umutima wose umenekeye imbere yawe uhishurire icyo gukora mu gihe nk'iki ngiki uhishurire ko kubaha ari by'ingenzi bikwiye uyu munsi twigishe gukumvira no kubaha data duhe amaso yacu kuyahanga kuri Yesu Kristo we cyitegerezo cy'ubuzima bw'iteka byose ijambo rye biratambutse ndinginze ngo iyi mbuto ibibwe abe ruvomerera imitima heko umwana w'umuntu byumva kubwe ahubwo abyumva we na Mwuka Wera urukundo rwawe ukunda abana bawe ndakwinginze ngo ntuzemere ko hari umunyabyaha unihataka warimbuka uko abikora kose mu bujiji mu ntege nkeya mu muhati upfuye mu cyangwa gupfuye Mwuka Wera ajya abana nawe amuyobore mu kuri kose sabiye abana bawe bose bari ku mavi data bataryama bahora bashakisha birukanka ngo babone aho bakinga agasaya babone aho barambika umusaya nukuri ubayobore mu kuri kwawe kose ubarinde ko bacika intege isi turimo ica intege pe abiturije bidamare ntacyo bashaka ndize nabo ngo bagenere uburyo bwabo bahaguruka ugiye kuza nta gushidikanya ndi umuhamya wabyo ndiho kwitegura bihagije ubuntu bwawe n'amahoro yo kuri twebwe mu izina rya Yesu amen.